Ivana va Yesu. Yesu akuzwe. Uyu munsi rero ni ku cyumweru kandi ni ku munsi mukuru wa Roho Mutagatifu. Ni umunsi mukuru wa Pentecosti. Ese Roho Mutagatifu z'uwari we? Ese Roho Mutagatifu ni numa? Aya, Roho Mutagatifu ntabwo ari numa. Ahubwo aza mu ishusho y'inuma. Abantu bakabona inuma ariko Roho Mutagatifu batamubona. Roho Mutagatifu ni Imana, ntabwo agaragara kandi ashobora byose. Roho Mutagatifu, reka rero tumusabe akomeze atumurikire abane natwe kandi abe mu rugo rwacu, atwiyigishirize kano kanya, aduhe kuzura ibyishimo bye, aduhe no kumusendera ubwe. Roho Mutagatifu, Roho wa Yesu, tumubwira ngo ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu. Yaje ye, wamwumvise hari mu biganza byawe, urumva Roho Mutagatifu, urumva mu biganza byawe hashyushye, hari umuriro wa Roho Mutagatifu. None se ubwo ndashaka kukubaza, Roho Mutagatifu yaje ko atagaragara tumubona dute? Roho Mutagatifu tuzabona dute? Tuzabwirwa n'iki ko yaje? Tuzabwirwa n'iki aho Roho Mutagatifu ari? Biroroshye, biroroshye cyane. Amasomo y'uyu munsi, bigiye mu misa bagasoma amasomo, uyu munsi rero ku munsi wa Pentecost naho hari amasomo barasoma, ariko cyane cyane Roho Mutagatifu aramanuka akaza mu mitima. Roho Mutagatifu arimo arakumanukiraho. Mu masomo rero basoma avuga ko nyine abantu bagiye kumva bumva inkubi y'umuyaga, buri wese hejuru ye haza nk'aho yaba arimo gushya ku mutwe, ariko adashya, hari umuriro, indimi z'umuriro ku mutwe. Ariko ibyo byose se nibyo byatwereka Roho Mutagatifu? N'umurabyo ushobora kurabya n'inkubi igakubita? Hari ibindi byabaye. Aha, abo bantu buzuye byishimo, batangiye kwishima, agahinda karashira. Roho Mutagatifu rero yaje ngo habikira, umuntu atangira guseka atasekaga. Yawe, yarababaye, Roho Mutagatifu yamusendera agatangira kumwenyura, agatangira kwishima. Roho Mutagatifu n'ibyishimo, Roho Mutagatifu n'ibyishimo, Roho Mutagatifu atanga ibyishimo. Niba rero Roho Mutagatifu tumuhamagaye rero, ubu ngubu arimo araguha ibyishimo. Urimo uraseka, usekera mamari, usekera papa, cyangwa se abandi bantu mubana, abandi bana, utangiye kureba gutya umwenyura, kubera ko Roho Mutagatifu yaje. Roho Mutagatifu, ibyishimo, ibyishimo, turabyina, Roho Mutagatifu araje. Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu araje, turishimye. Roho Mutagatifu araje, turishimye. Nuko Roho Mutagatifu araza, turishima. Nuko Roho Mutagatifu aradusendera, turishima, turishima, ibyishimo, ibyishimo, ibyishimo. Roho Mutagatifu atanga ibyishimo. Iyo umuntu ababaye, nuko Roho Mutagatifu aba atamusendereye. None rero twebwe uyu munsi dusendere ibyishimo, kugira ngo Roho Mutagatifu adusendere pe.
maze ntuzongere kurakara ntuzongere kubabara kubera ko roho mutagatifu aje mu mutima wawe kuva uyu munsi gihora useka wishimye wishimiye ko roho mutagatifu agutuyemo reka twongere tumuhamagare roho mutagatifu roho mutagatifu roho mutagatifu mwere umutagatifu roho mutagatifu ngwino ye roho mutagatifu roho mutagatifu ngwino ye mu izina rya nde rya yesu ngwino roho mutagatifu mu izina rya yesu ngwino roho mutagatifu mu izina rya yesu ngwino roho mutagatifu mu izina rya yesu ngwino roho mutagatifu ngwino roho mutagatifu je ibyishi abantu batangira kwishima akishima bakabyina bakabyina bagasekara aho mutagatifu ari kumwe nabo noneho rero hari ikindi kiranga roho mutagatifu iyo amaze kuhagera abantu batangira kuvuga bavuga iki se bavuga ndese umuntu witwa yesu ariko uwo muntu akaba ari n'imana ishobora byose nta kimunanira izina rye rikavugwa abarwayi bagakira abantu bakanezererwa kuko bumvise izina rivuga ngo yesu yesu yari umutagatifu naradusendereye atangira kuvugira muri twe izina ryitwa ngo ikira yesu ariko tutavuga ngo yesu gusa ahubwo twemeza ko yesu ari umutegetsi ko yesu afite imbaraga ko yesu nta kimunanira ko yesu mu yandi magambo ari nyagasani yesu ni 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 nyagasani ngo yesu ni nyagasani nyagasani ninde ni yesu nyagasani ninde ni yesu nyagasani ninde ni yesu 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 izina rya yesu rero rifite ububasha kuko ari izina ry'umutegetsi w'abategetsi izina ritanga ibyishimo izina riduhesha roho mutagatifu izina rya yesu abuzuye roho mutagatifu rero nko ku munsi wa pentekosite intumwa batangira bavuga yesu bishimiye kuvuga yesu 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 ibyo bikabatera akanyamuneza ko kuvuga yesu bagatangira kwishima kurushaho kuko barimo kuvuga ngo yesu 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 reka rero tuvuge twongere natwe tuvuge ngo yesu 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 ubwo tukongeraho n'ibindi nyagasani Yesu ndagukunda nyagasani Yesu umfashe kwigantsinde nyagasani Yesu ufashe mama nawe kwishima nyagasani Yesu ufashe papa nawe kwishima nyagasani Yesu unyizi indwara ndwaye nyagasani Yesu Yesu nyagasani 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 Yesu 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 Yesu
kugukunda arashaka kugusendereza ibyishimo izo mbaraga zari umuyahati muzikaguha guhindura ubuzima ntugira umuntu wongera gutuka kurakarira kandi ukirinda ibya sekibi byose ibyaha byose gusambana gutukana kwangana kwiba kubeshya n'ibindi bibi byose bikarangira bikaranduka kubera ko Yesu agutuyemo kubera ko Roho Mutagatifu aguha ibyishimo Yesu akaguha guseka nk'uko aseka Yesu akaguha kumusekera Yesu kano kanya rero tugiye gusaba Yesu nk'uko mu ivanjiri nyine Yesu yaraje ahuha kubigishwa be maze arababwira ngo nimwakire Roho Mutagatifu tugiye rero kumusaba natwe ngo gubwe ababyeyi bacu n'abandi bantu bose no ku isi yose nabo abahuheho abahe Roho Mutagatifu maze ubuzima bwabo burangirire muri Yesu bwose birundurire muri Yesu babeho muri Yesu ibyo bakoraga bibi boye kuzongera kubikora ibihugu bireke kurwana papa na mama bareke gutukana abantu bareke gukora ibyaha by'ubusambanyi by'ubusinzi abantu bareke kuroga abantu bareke kugira nabi kubera ko Roho Mutagatifu yaje byose birahinduka reka rero dusabira abo bose rwose mu izina rya Yesu wuzure Roho Mutagatifu bose ntawe usigaye bose buzure Roho Mutagatifu bose ngo buzure nde Roho Mutagatifu usendere ku isi yose uyivugurure ngwino roho wa Yesu Ni sina rya Yesu, kwina Roho Mutagatifu. Nyagasani Yesu, kora kuri buri mwana, maze asenderezwe Roho wawe Mutagatifu. Mu izina ryawe Yesu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya buri mwana sendera ibyishimo abari bafite agahinda buzura ibyishimo byawe Yesu abari bihebye buzura amizero yawe Yesu
abari barakaye buzuri urukundo rwawe Yesu buzuri muwe zawe Yesu bashobora kubabarira babatutse cyangwa babagiriye nabi Yesu basendereza imigenzo myiza Yesu ubarinde ingeso mbi kubwa roho wawe mutagatifu Yesu ubakingire ubatwikiriza amaraso yawe roho mutagatifu abaremye bundi bushya maze bakura ari abawe Yesu ari abana ba Data uhoraho mu izina ryawe Yesu murikira ubwenge bwabo ubasendereze kandi uvugurure muri bo ingabire zose za roho wawe mutagatifu Yesu ingabire yukwemera ingabire yo kwizera ingabire y'urukundo rwihangana rwemera byose ingabire y'urukundo rutarakara ingabire y'urukundo ruhimbazwa n'ukuri ingabire y'ubwenge ingabire y'ubumenyi ingabire y'ubuhanga ingabire y'ubushishozi ingabire y'igitinyiro cya nyagasani ingabire y'ubusabane ku Mana ingabire y'imbaraga ingabire y'ubuhanuzi bahanurira ababyeyi babo ingabire y'amahoro babagabyi b'amahoro Yesu basendereza ingabire yo gusobanukirwa n'ibyo bigishwa mu byanditswe bitagatifu barinde ubatwikiriza igicura cy'umubyeyi wa Bikira Mariya kubwo ubasha bwawe mutagatifu aho kuzagira umuntu wangiza ubuzima bwabo abajyana mu ngeso mbi z'ubusambanyi cyangwa mu biyobyabwenge cyangwa mu bapfumu cyangwa kwa muyobya cyangwa mu barungi batwikiriza amaraso yawe Yesu kuri uwo munsi wa Pentekosti kandi ukize indwara zabo Yesu kuri roho no ku mubiri ubuzuza ibyishimo n'amahoro maze bahora bavuga Yesu ni nyagasani bishimye bavuga izina ryawe Yesu buzuye roho wawe mutagatifu ngwino roho mutagatifu basendere mu izina rya Yesu usendereza abana bose bo ku isi ibyishimo uhindure n'ababyeyi babo uhindure n'isi yose uhereye kuri kiliziya yawe Mana roho mutagatifu mu izina rya Yesu ngwino roho mutagatifu Nyagasani Yesu bana nabane namwe Yesu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha awe n'ababyeyi banyu n'abanyu bose ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Vino